Ikosa ryanjye, ikosa ryanjye. Ubushize mu nkuru "Ikosa ryanjye" twari kuri episode yayo ya kane muri season 2. Ubu tugeze kuri episode ya gatanu. Twari twasize Jessica bamufunze azira kugonga Chris, hanyuma Chris atari kwakira ibibaye, ndetse Frank amaze kubwira Chris ko babaye abavandimwe, nuko Chris amubaza icyo ashatse kuvuga. Ubu tugeze kuri episode ya gatanu. Episode ya gatanu, dutangiye Chris mu gihe yari ategereje kumva icyo Frank ari bumusubize. Frank ataramusubiza, muri ako kanya umupolisi yayisaza maze arahagera. Oh, ndabona umunyamategeko wawe yahageze, mada. None se Chris, sinzi, ubu se tutangirire kuki? Tubaze. Ok Chris, ndumva byatangira aburana cyangwa sinzi icyo wahitamo. Umva, mumufunge, nashaka azaheremo. I don't care about her, biramureba. Chris, nta nubwo ushobora no kumbabarira? Nkubabarira iki se? Wowe n'ubugome bwawe, nushaka uzaheremo. Jessica, I told you, narakubwiye ko Chris nta mukunzi umurimo, ukomeza guhatiriza. Ngaho reba. Ibyo byanyu by'inkundo mube muretse. None se ni wowe umwunganira cyangwa? Yeah, ni njyewe. Twatangira dosiye bibaye byiza ahubwo. Dore n'ikarita yanjye y'akazi. Dutangirire ku kirego cy'umukiriya wanjye. Naho mu rugo kwa Jessica, mama Jessica yari ari mu nzu, nuko yumva ibintu birimo gusakuza, ahita asohoka. Ese Jado, ko nahoze numva ibintu sinzi, ibintu biri kubomborekanya aho ngaho, ni ibiki biri ni ibiki? Ese mabuja, ni mwebwe? Ako Jado, ndumiwe koko. Ubwo ni wowe ubyukiye mu masafuriya mu gitondo? Ako Jado, uteye ute? Ese mabuja, ugira ngo buriya inzara urebye nawe ugira ngo ntiyakwambura ubuzima? Yari inyishe da. Ah, ngaho ni uko usanzwe. Hari umunsi utavuga ko inzara yari ikurembeje. Ese ubundi nahoze nabona Jessica kuva kare. Jessica yatashye? Wigeze ubona ataha? Oya mabuja rwose, ahubwo se rwose mabuja, aha, ntabwo nigeze mucira iryera pe. Mama Jessica yahise afata telefone, ubona ko ahangayitse kuba Jessica atarataha kugera icyo gihe, nuko aramuhamagara, telefone ifatwa na polisi. Oh, allo? Oui, allo. Ko numva se iyi telefone yitabwe n'umuntu, ntabwo ari iya Jessica? Oya, ntabwo wibeshye, telefone ni iye. Jessica rero ari mu maboko ya polisi, arashinjwa kugonga umuntu yarangiza akirukanka. Mwebwe se muri bande ko tutabamenye? Ngo Jessica, ngo polisi, Jessica polisi? Yeah, ni koko. Umwana wanjye muri polisi? Ari kuri sitasiyo ya polisi rero. Kuki ubwo mutaduhamagaye se? Jessica polisi? Aha, mama, ubwo ibindi twaza kuguha amakuru uhageze. Jessica polisi. Ni n'aha dusoreje episode yacu ya gatanu. Mama Jessica amenye ko Jessica ari muri polisi. Ese hari icyo bari bubikoreho bigakemuka? Naho Chris we ntakozwe ibyo kubabarira Jessica. Tuzakomeza episode yacu ya gatandatu tubabwira uko byagenze. Twibutsa ko niba yagucitse ushobora kunyarukira kuri YouTube channel yacu yitwa Abasirimu TV, hanyuma ukareba n'izindi episode zagiye zitambuka. Niba utarakora subscribe kandi ukayikora.